name is Fabrus. I learn English from Egypt the Empire. If you want to join us, welcome to Egypt the Empire. Let's go! Watsa moto, ufunguzo uruku ujani burjo. Iyuruku ujani burjo, moto nwago itayaka akokanyi. Umuro uraurejira neza, ugashyiramo vitensi ya mbere. Arambaza ati se none, demaraje nje, iyo ngiye guhaguruka, demaraje irangora cyane. Murabona neza, murakaza neza kuri AI Press. Uyu nguyu ni wa muhungu wanyu ugarutse wajya kubanyuriramo mu masomo ajyanye n'amamoto n'imodoka n'ibindi bijyanye no gukorera perime. Murakaza neza. Nibisanzwe nitwa Ntwari Gideon, umwarimu wigisha moto, kwigisha imodoka uburyo wakora perime mu buryo bworoshye kandi ntube warata. Rero mbahaye ikaze, murakaza neza kuri AI Press, ku kinyamakuru kimwe rukumbi mu Rwanda gitangaza amakuru meza kandi afite ishingiro. Nibisanzwe tugiye kureba kuri moto, tugiye kureba demarage. Kandi demarage abantu benshi bagiye banyandikira bati wazatobari ukatunyuramo kunuza kuri demarage kuko irimo kuducanga cyane. Abantu nabonye bibaye benshi, ibi bintu narabisubitse, ariko mbonye abanyarwanda bari kunyandikira ari benshi, ndavuga nti reka nze nongere mbinyuremo, nze nongere mbane n'abantu banjye, twongere tugira n'ibihe byiza nk'ibyo twari dufitanye mbere. Murakaza neza. Hari umuntu umwe wabanyandikiye arambaza ati se none, demaraje nje, iyo ngiye guhaguruka, demaraje irangora cyane. Demaraje irangora kandi ati maze gukora inshuro zirenze eshatu ndimo gutsindwa. Uwo muntu yaranyandikiye ni umuntu w'icyangugu, ni we wambwiye ati demaraje yarananiye atahubwo moto yari igiye kuntura hasi. Ikintu cya mbere ureba kuri demaraje, iyo ugiye gukora demaraje ureba niba moto itereye ahantu heza imbere yawe, niba nta bintu bishobora kukudisturbinga cyangwa se ibintu bishobora kugucokoza mu gihe ugiye kwatsa moto yawe, ukareba niba nta kintu gishobora kugukomanya kugira ngo ubone gukora demaraje neza neza cyane. We muntu w'icyangugu, icara neza ahantu hatari urusaku, iki ngiki nicyo gisubizo cyawe. Iyo uri muri demaraje, twese tuzi ko ahantu haba hari demaraje ari ahantu hahanamye, ureba niba moto itereye neza iri ahantu heza. Ahenshi hakunze no kuba no mu bitaka, ureba niba nta mabuye arimo, kuko hari igihe ushobora gushitura moto, washitura moto wagonga iryo buye ugasanga uhise urata ako kanya perime, uhise uyibura aho ngaho. Bitewe n'iki? Bitewe n'ako kantu kamwe, ako kantu kamwe kibuye ugasanga niko kakubujije kuba watsindira perime yawe. Warangiza kureba niba moto ahantu iteretse, niba ari ahantu heza, uhita wicara kuri moto. Wakwicara kuri moto, ikintu cya mbere ureba iyo wicaye kuri moto, ubanza kureba niba vitensi zipanzemo. Iyo mvuze gupanga vitensi, niyo vitensi zirimo. Wasanga vitensi zirimo ukazikuramo zose, uzipanguramo kugira ngo bitaza kukugora. Kandi abenshi muzi ko iyo umuntu agiye guhaguruka, uhagurukira muri vitensi ya mbere. Ahantu hazamuka uko haba hameze hose, tuzamukira muri vitensi ya mbere kugira ngo tutananiza moteri y'ikinyabiziga, ugasanga bibaye ibindi moteri irapfuye cyangwa se igize ibindi bibazo. Iyo ugiye guhaguruka, kuri moto cyane cyane kuri demaraje, nkuko nababwiye kuko niyo topic turiho, urongera ukareba ambriyaje. Wareba ambriyaje nayo ukareba uburyo imeze, ukongera ugakora kuri feri. Wakora kuri feri nabyo ukumva bimeze neza, warangiza ukareba umuntu ukuri imbere. Ubwo iyo mvuze umuntu ukuri imbere, ni umuntu w'umupolisi, kuko nibo bakoresha ibyo bizamini, ucunganwa n'ukuboko kwe. Mbere y'uko ujya gucunganwa n'ukuboko kwe, tugiye kubanza turebe ibintu by'ingenzi umuntu yitaho kugira ngo uhagurutse moto yawe muri demaraje. Ikintu cya mbere urebaho, ureba ku rufunguzo. Hari amamoto y'ubwoko bubiri, hari amamoto bisaba ko umuntu ashyiramo urufunguzo, hariho n'amamoto umuntu akanda buto ukagenda nta kibazo rwose, nta bintu by'amastress ngo by'imfunguzo. Ikintu cya mbere rero urebaho, ureba ku rufunguzo, kuko izo moto nizo akenshi zikunze gukoreshwa muri za demaraje no mu gukorera amaperime nk'ibigiye bisanzwe. Ureba ku rugo rufunguzo, urufunguzo watsa moto, urufunguzo uri kurujyana iburyo.
ngo iyo urukurujyana iburyo muto ntago ihita yaka ako kanya ushyiramo urufunguzo washyiramo urufunguzo hari itari itari kwereka ko moto yatse ubwo iyo iryo tara uribonye ujya hasi ku kirenge ushitura rimwe ariko wanafashe ambriage iyo ambriage urayifata yose ukayihezayo ukatsi yo moto yawe moto wayatsa ukarebana n'umupolisi akakubaza niba witeguye mbere yuko akubaza ngo witeguye wowe umanika amaboko ubwo iyo umanitse amaboko uhita umwereka rede ko wabaye tayaye wamanika ya maboko yawe noneho rero ukacunganwa n'ukuboko kwiwe iyo ukuboko kwiwe akurambuye uragenda yaguhina ugahagarara ugomba gukwikiza ayo mategeko kuko iyo wishemo rimwe uhita utaha perime uhita uyirata ako kanya ariko wowe turi kumwe ndabizi neza yuko perime udashobora kuyirata upfa kuba wambonye gusa nta kindi kintu upfa gukora subscribe kuri e-press ukagikurikirana ibiganiro byacu bigiye kujya bitambukaho ibiganiro by'imodoka ndetse na moto by'uburyo umuntu yakorera perime cyase provisoire mu buryo bworoshye kandi bwihuse ubwo noneho rero iyo umanitse amaboko umupolisi umuhaye sinyale yuko uri tayari noneho moto yawe ukayatsa moto wamara kuyatsa ukaregera umuro neza ukumva niba moto irimo neza kuko hari ama moto aba yarabaye imijege ugasanga moto niyo igize impact cyase niyo igize ingaruka nyinshi kuba warase perime yawe wowe uri kutureba mbere yuko ujya kwatsa iyo moto ujya watsa moto uranyuze kwatsa moto wumve niba umuriro urimo neza umuro wasanga noneho urimo neza ukareba kuri vitensi wamara kureba kuri vitensi yawe noneho umuro urawuregera neza ugashyiramo vitensi ya mbere wamara gushyiramo vitensi ya mbere ugacunganwa na wa mupolisi ukuri imbere iyo ucunganwa na wa mupolisi ukuri imbere noneho iyo amasinyare yayo ngo iyo ubonye iyo sinyare ukuboko yakurambuye moto urayatsa ukagenda yakongera kukumanura ugahagarara yakongera kuzamura ugakora gutyo ni gutyo gutyo perime ya demarrage examen ya demarrage imeze wowe ubwo umuntu w'icyango gunda cyeka ngusubije kandi kora subscribe kuri e-press tujye duhorana mu biganiro byayo ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye kugira ngo utazongera kurata perime yawe cyase ngo hazemo ikindi kibazo wowe ndagushimiye urebye iki kiganiro murakoze cyane.